uyu munsi ahanga hateraniye urubyiruko rwaturutse impande zose zigize igihugu cyacu aho baje kwifatanya muri uyu munsi mukuru mpuzamahanga w'amahoro. Uyu munsi rero tariki 21 nziri buri mwaka ni umunsi umuryango w'abibumbye wahariye kwizihiza akamaro k'amahoro. Iyo urebye amateka y'u Rwanda kuva muri 57 kugeza muri 94 niho habaye ibibi byose, niho habaye urwango, ivangura, amacakubiri, irondabwoko ryinjizwa muri politike bigeza aho abanyarwanda bamwe mu izina ry'ubwoko bumva yuko bafite uburenganzira bwo gutsemba abandi kugeza ku mpinja zitazi ibyo ari byo. Ni ngombwa rero kwa ayo mateka tuyazirikana ntihakagire uyibagirwa kugira ngo tuyahereho twubaka amahoro, gukomeza kuyashimangira. Ubikora neza nuko avana isomo muri ayo mateka. Ayo mateka uyirengagije ntabwo wakumva akamaro k'amahoro, kandi twebwe niwo mwihariko wacu. Insanganyamatsiko y'uyu munsi ni uruhare rw'indangagaciro na kirazira by'umuco nyarwanda mu kwimakaza amahoro. Nago rero bitunguranye ko twaje kwizeza hano ku rwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994, kuko nk'abanyarwanda tugomba guhora twibuka yuko hari abanyarwanda batatiye igihango bakibagirwa umuco bagashyira imbere kirazira kugeza aho tugeze ikuzimu. Tugomba rero guhora duharanira kwibuka ikitugeza abanyarwanda, abanyarwanda bemye, abanyarwanda baharanira kubana, abanyarwanda kandi baba urugero rw'ubumuntu ku isi yose. Nimumfashe muze tubane mu mahoro, ubuzima burya nimagirirane. Iyo mwuvuga ngo mwubaka amahoro bigomba kuba a full time job. Kubaka amahoro kuri wowe as a person, mu mitekerereze yawe, mu bo mukorana, mu bo mubana muri koperative, wumvise ahantu ari kuhwihwizwa amacakubiri, ugomba kwitandukanya nabyo. Kuko ibyo u Rwanda rwabashije kubaka muri imyaka 30 ishize ni ibintu tugomba kurinda. Isano iri hagati y'amahoro n'umuco. Amahoro rero agerwaho kubera indangagaciro z'indangagaciro dusanga mu muco wacu nyarwanda. Amahoro ni ikintu kigari cyane gihera umuntu ku giti cye, kutekereza kubana n'umuryango wawe. Kubera rero ko amahoro ari ikintu kigari, nta n'urwego rumwe rwakwishoboza kuyubaka rwonyine. Cyane cyane nshimira Leta, dukorana neza nk'imiryango itegamiye kuri Leta, ariko n'abafatanyabikorwa bandi izindi ONG dukorana, n'abasaba yuko uyu munsi twakuraho imbaraga zo gukora ibirenze ibyo twajyaga dukora. Mufite amahirwe yo kuba mu gihugu gifite ubudasa bwo kubaka u Rwanda, kandi u Rwanda rwa twese. Ayo mahirwe rero nimuyinjoyinge. Mugira amahoro, abanyu bagira amahoro, igihugu kigira amahoro, tuzayahorana iteka ryose.